ngo yavuganye na Safi ngo asanga Safi ntabwo afite amafaranga y'itike. tugasigara baganiriza kuri live yanjye. Oya reka mbivuge wuze kubihakana. ngo bapanga imigambirene na Safi ko wowe bagomba kugukura ibyinyo ukishura itike ya Safi ngo yagombaga kumukuraho yari ari kumugeza kwa Irene aho yari ari. Reka nkubwire Muzafa, ubu tuba twitaye hanze Mu gitanda umuzungu n'umwirabura ninde utera akabariro neza? Ni wowe watestinze ku kigabo cy'ikirabura kinini tuvuga ati iki ngiki kishoboye akazi, niwe watestinze n'umuzungu muzima uhagaze neza bwuma. Wowe twibwirire nk'umunyarwandakazi ninde umuzungu umwirabura toranyaho. nizere ko iyo live wowe utayisevinga n'abantu barangiye kubirekodinga byagiye. Ine yaje muri Canada yandi makuru nari mfite nakuye bucece. Ngwaje kugushaka w'ikiganiro ngo wowe na Safi gitangiye kandi ndigendera. oya ndavuga yashaka ikiganiro ngo urumva ngo abantu bagomba gukora iki kiganiro muri Canada ngo yari wowe Safi pana muri babiri. Yari wowe Safi Dumba bamwita gute Alpha Rwirangira n'umugore. Hanyuma nyine sinamenye ibindi uko byagenze. Ariko arabwira ngo we mwaravuganye ngo agomba kuguha ikiganiro byagenze gute? Ngo mwapanze ikiganiro ngo cyagombaga kuba ariko n'icyabaye byagenze gute? Nyine urubyaro nawe ugiye mu rubyaro kandi yaje amara iminsi mike ntabwo yamaze igihe kinini gusa ajya mu bigende. ndi mu rubyaro ngewe ahubwo wowe wundi umbajije we byagenze bite yarari yewe nari ndi mu rubyaro nta wandenganya nta kintu nkikorera. Wari mu rubyaro ntabwo washoboraga kugenda gutanga ikiganiro kwa Irene. Nonese nyine umwana ntabwo aratravelinga ntabwo ndamujyana mu bintu byinshi ari more yarenge mba Kerona. Uba Kerona? Noneho njyewe amakuru mfite amakuru ko Irene ngo yarakubwiye ngo arangije kuvugana na Safi ngo yavuganye na Safi ngo asanga Safi ntabwo afite amafaranga y'itike. Ngo biba ngombwa ko ngo agusaba ko wishurira Safi ngo ko wishurira oya reka mbivuge tugasigara baganiriza kuri live yanjye. oya reka mbivuge wuze kubihakana ariko ijye garuka hano. Reka we mvuge wowe uhakane niba atari byo. Nta kintu mbivugaho ntacyo ngenda umubyeyi mbaza ku mwana nibyo ndi bukubwire dore ngubu cyangwa ndangira umuntu uza nkorera isuku dore nanamubuze nabahamagaye banze. Ngo bapanga imigambirene na Safi ko wowe bagomba kugukura ibyinyo ukishura itike ya Safi ngo yagombaga kumukuraho yari ari kumugeza kwa Irene aho yari ari. Ngo Judith urabyanga Judith. Abo bantu bawe rero ngabacitse bayi ibintu ari kumbaza ntabyo nzi. Judith None se yes. Wamagaye kangara? Yes Muzafa. Yes Fande. Kubwira abantu kuri. Waranze? Waranze kwishura itike. Reka nkubwire Muzafa, waretse nkinywera kofi mu mahoro ko nibyukiye nkamera neza. Gake twe nuko dukora ubu tuba twitaye hanze ukuri kose hanze.
nizere ko iyo live wowe utayisevinga. urayisevingira n'abantu barangije kubirekodinga byagiye. Uzankoraho kandi nzi ko njyewe nk'umuntu ubu nibaransuraga kuri abantu barimo babirikodinga. Nese oya wangiye iki kwishyurira Safi tiki? Ako banyarwanda bantu banjye ubwo murumva ibintu bari kumbaza icyo ndakwikundira njyewe yego rataka byari byaje nka n'abana abankunda Imana bakunda inshuro zirindwi. nawe ugukunda kereka nutubwiza ukuri. Abantu baranyikundira rega Imana iyo yagukunze ubundi Imana igukunda n'abantu baragukunda urumva iguha n'amatiki nagutegera no gutegera biri Imana igukunda gukora iki? iragutegera ariko iyo igukerereje ndavuga iyo igukerereje ukanategera kanagutegera ngo kibesha kubi cyadumba. Ariko hari abantu barangije kumenya ko ndi umubeshyi. oya ahubwo kubera ubeshya hari ibyo uvuga by'ukuri ugasanga ntibabyemeye kandi ari ukuri bakabifatamo kwa kundi nyine. basi tureke ibya Safi abashaka babifata uko bashaka nta kundi. Nose Judy urabyara umwana wa kabiri ryari? Ntago mbizi none se abagabo timwebwe mutera indari arije nayitera. Basi tubwire ko umwana katumwibone basi tubwire ibingibi ko dufite umugabo wawe naramubonye aracyari muto n'umuzungu w'umusore w'intarumikwa w'intarumikwa na Safi n'umuzungu na Safi n'umwirabura w'umugabo muzima nyine mu gitanda umuzungu n'umwirabura ninde utera akabariro neza? Tubwire Sanye n'ibiki ariko ndumva kwangera rega n'uba azi niwe tuzi tuba warambwiye uturi umubyeyi rero nyubaha ndumva oya Judy niwe ubazi ni wowe watestinze ku kigabo cy'ikirabura kinini tuvuga ati iki ngiki kishoboye akazi niwe watestinze n'umuzungu muzima uhagaze neza bwuma. Wowe twibwirire nk'umunyarwandakazi ninde umuzungu mwirabura toranyaho ndumva nyubaha Judy nyubaha rwose urumva Judy nyubaha Judy yes aka karayibu kararangiye bye twigendere akarayibu kararangiye reka nigendere bye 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 bye